Wero ndiho ndabibutsa ngo turaza kurwana muri iyi minsi bose ubyitegure. Mhm. Wero ko nzabageraho nabanje kurwana harabandi bantu ndwaye hano nabo. Banyarwanda banyarwanda kazi inshuti bakunzi buruga biza tubireba turabasuhuje. Turi kuwa mbere tariki 17 ukwezi kwa munani umwaka 2022. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigezweho nanjye Jeanne Pomsene mpora musanga nkuko bisanzwe rero buri gihe tuba tubafitiye abatumirwa uyu munsi rero tubafitiye umutumirwa udasanzwe uwo nta wundi ni nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame reka tubahe umwanya abasuhuze mwaramutse abandi muraho neza mwese banyacyubahiro mwese muri hano bayobozi b'igihugu cyacu ngira ngo mbahe ikaze muri uyu mwiherero kandi mbashimire ko mwawitabiriye ariko tureba imbere n'ibiganiro biri butangwe abari bubitange murakoze your excellence nitwa biza tubireba tugaceceka ariko hari nakandi kazina kagahimbano bakunda kunyita makuza Bernard ntabwo ari ukubaca mu ijambo your excellence ahubwo no kugira ngo mbashimire ko mutuboneye akakanya keza akanya ko kwinenga ko kwinegura cyane ko hari abantu usanga muri iyi mirimo dushinzwe gukorera abaturage bari nk'abamarayika amakosa yose bayahirikira ku bandi ubwo rero nizere ko uyu mwanya tuzawubyaza umusaruro buri muntu wese akazavamo hano azi amakosa yakoze kandi yiteguye kuyakosora murakoze nanone your excellency nako ngako nashaka kubabwira muri uyu mwiherero wa 15 urumva ko ibintu dukoze inshuro 15 mu myaka 15 uwo ni umuco umuco wo kwisuzuma umuco wo gusuzuma ibyo dukora Excellency murakoze nitwa biza tubireba tugaceceka ariko ufite akandi kazina ka kitiro bakunda kunyita banyita Ines Impambara Excellency ndabashimiye kuri uyu mwiherero mwaduteguriye ariko kandi mfite ikibazo nibaza sinzi niba ari ukibaza cyangwa n'abagenzi banjye bakibaza ubundi ikintu kizwi umwiherero kiba ari umwiherero nyine w'abakirimo w'abantu bahuriye aho hantu ubu rero mba ndimo kwibaza icyo televiziyo y'igihugu yaje gukora hano kuko iyi bintu bimaze kujya kuri televiziyo ntabwo biba bikiri umwiherero kandi nyakubahwa perezida wa Repubulika murabizi ko hari igihe hano nyine nkuko ntazibana zidakomanya amahembe hari igihe nyine abantu banarakaranya bakabwirana amagambo atari meza kandi nyakubahwa namwe murabizi ko bijya bibabaho ubwo rero ubutaha nibwira ko bibaye byiza televiziyo twayihorera kugira ngo wenda nabo tuyobora batazajya batunyuzamo ijisho murakoze cyane your excellence yakabaye 15 tweet 15 byose bisubirwamo buri mwaka ndetse no hagati aho mu mwaka bisubirwamo kenshi no ushaka ko tusuzuma ikibazo ni iki nibaza mpana nibaza gye niyo ngiye kugaruka hano ndibaza ariko cyo ntumvise cyangwa ntumva ni iki abandi babumva ariko nkibwira ko nyine mugomba kuba mubyumva niyo mpamvu mbibabaza murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika nitwa biza tubireba tugaceceka ariko abenshi banzi ku kazina ka Donatira Mukabarisa your excellence mwihangane si ukubaca mu ijambo ndagira ngo mbabaze your excellence muri iyo myaka 15 muvuga mwe mwari hehe
nemera ko twakoze amakosa yo excellence ariko se wowe kumara imyaka 15 koko ugaruka ku kintu kimwe yo excellence nizere ko tutazarinda tugeza ku myaka 20 tukivuga ikintu kimwe murakoze cyane yo excellence iri ku rugamba bijana batuzanyije ibikorwa urwo rugamba barwana bate banijana gusa murakoze yo excellence nitwa biza tubireba tugaceceka ariko abenshi banzi ku kazina ka James Kabarebe bya bigarasha byampaye nakandi bita sumbirige yo excellence iyo ingabo ziri ku rugamba zitahuje umurongo nta kindi gisubizo ziratsindwa cyangwa zo zikarasana ubwazo murakoze yo excellence ba ministri babiri mwene minister runaka undi ni minister of state bashinzwe infrastructure bashinzwe agriculture bashinzwe bari mu same building bafite abo bayoboye nanjye ndabashimiye yo excellence nitwa biza tubireba tugaceceka ariko umunyarwanda yaciye umugani ngo iso nta kwanga kwita nabi abenshi banzi ku kazina kangire yo excellence wihangane ntabwo ari kuguca mu ijambo nuko mbona utangiye kurakara kandi twazanywe no kuganira no kwinenga dore nk'ubu utangiye gutunga abantu rutoki kandi urabizi twese ko nta mumarayika uturimo ndumva nkugiriye inama nziza wareka kurakara tukavugana nyine nk'abakorana tukaganira utatureba nabi murakoze yo excellence yo niyo nama nabagiraga iyo badakoranye iyo batavuganye iyo batuzuzanye iyo nta ugira icyabazundi iyo nta ugira icyahakanyundi cyangwa yemeranyaho nawe ku buryo bivamo kumvikana icyo bakora ubwo ibyo amaherezo bikorwa gute ndabashimiye yo excellence nitwa biza tubireba tugaceceka ariko nanjye hari akandi kazina banyita Habineza nkaba mpagarariye ishyaka Green Party mu nteko ishinga amategeko yo excellence birumvikana iyo abantu bakorana ntibahuze nuko baba batarigishijwe icyo bakora ariko yo excellence ndumva iryo kosa waribaza honorable Bamporiki ndetse na Rucagu Boniface kuko nibo batoza b'intore ubu rero niba bigaragara ko tudahuza ni ukuvuga ko tutari n'intore nyantore murakoze yo excellence ariko noneho ndavuze ngo uwagwa wowe wihitiremo uzakungiriza uzakora indi mirimo yindi abantu bashinzwe kugura ati genda utoranya abo ushaka gukorana nabo bashyireho bo wakorana nabo bo mwakuzuzanya uko bikwiye kurusha abo bo wumva baguhaye utashakaga nanjye ndabashimiye nyakubahwa baba wa taifa nitwa biza tubireba tugaceceka aka Musa Fazil yo excellence si ikibazo cyo kwihitiramo ahubwo ni ikibazo cyo gushyira abantu mu myanya kubera ikimenyane ubundi ugasanga ibyo bakora batabizi batanabishoboye yo excellence igihe cyose tutarashyiraho urwego rwigenga ariko yo excellence nimvuga rwigenga wumve ko ari urwigenga ku rwego rw'igihugu nta rwego na rumwe rukorera hejuru atari bimwe dushyiraho za commission tukazita ko zigenga ariko zitegekerwa muri RPF yo excellence igihe urwo rwego rutari rwajyaho ngo bari rwo ruzajya rugenzura niba abakozi bari mu mirimo koko bahari babishoboye kandi baratsindiye iyo myanya yo excellence iki kibazo kizahoraho igitekerezo cyanjye cyari cyo
Your Excellency. Murakoze. Ariko ubwo hari ikindi kibazo. Arabajyayo. Ariko ngira ngo amaso yabo nayo bakayasiga mu biro. Ntibabone ibikwiye kuba biboneka ngo ariyo bakosora. Kujyayo mvuga is not just physical presence. It's not just being physically there. Nanjye ndabashimiye, Your Excellency. Nitwa biza tubireba tugaceceka, ariko nanjye hari akazi ndabajya banyita, nitwa Professor Karangwa Kirizoroge. Your Excellency, ikibazo mfite ni iki? Ubundi abo bayobozi baba bajyayo baturutse. Kuki twemera ko abayobozi bose baza kwirunda mu mujyi wa Kigali? Biteye isoni kubona executive ashobora kuyobora umurenge mu karere cyangwa se mu ntara y'amajyepfo yibereye hano muri Kigali. Ugasanga ngo umuntu ni meya mu majyaruguru akaza kwitura inaha i Kigali. Your Excellency, ahandi mu bindi bihugu cyane cyane biteye imbere, usanga kugira ngo akazi gakorwe neza buri muyobozi wese atura ahantu ayobora. Wenda niyo ataba atuye neza neza muri uwo mudugudu cyangwa muri uwo murenge, ariko ugasanga byibuze atuye mu byegeranye. Nonese, Your Excellency, Perezida wa Repubulika ari i Kigali, Senators bari i Kigali, Ministers bari i Kigali, ba Meya bose bari i Kigali, ba Executive bose bari i Kigali, mu byaro hibereyo abakuru b'imidugudu gusa. Your Excellency, dukwiriye guhindura ibi bintu. Ntabwo ushobora kumenya ibibazo biri mu baturage utabatuyemo, utabirirwamo. Abantu bayoborera igihugu kuri telefoni, Your Excellency. Nyamara iki nacyo twari dukwiye kuzakiga. Murakoze cyane, Your Excellency. Ubwo tucyunguraneho ibitekerezo no mu bindi biri no mu wundi mwanya uri buze. Muzi ikibazo turwana nacyo. Kimirire mibi. Kimirerere mibi y'abana bacu bato tugomba, iyo hari igihe imyaka ya mbere itatu iyo bayitakaje utaramugaburiye umwana akiri no mu nda. Nanjye ndabashimiye, Your Excellence. Nitwa biza tubireba tugaceceka, aka Bamporiki Edouard. Your Excellence, ikibazo ahantu kiri, tubeshya amahanga ari kurebye nitwe tuba twibeshya. Twirirwa tubwira amahanga ko igihugu gikize, abaturage babayeho neza, ndetse ko nta n'abaturage babayeho bishimye nk'abanyarwanda. Ariko iki kibazo cy'imibereho mibi, imirire mibi, imyigire mibi, Your Excellence, giterwa n'uko abaturage bakennye. Nta kazi kari mu byaro. Twabategetse guhinga ibigori gusa, ntibakibona imboga, ntibakibona imbuto, ibyiza byose byibereye mu murwa hagati. Your Excellence, dukwiriye guhindura politiki, kubaka ibikorwa by'amajyambere mu mujyi wa Kigali, bije yose y'igihugu ugasanga isa n'ikorera mu mujyi wa Kigali. Your Excellence, iki kintu kizageraho kidutamaze. Umunsi aba banyamahanga baziga kujya bagera no mu byaro, bakagenda bakareba abana barwaye bwaki, isoni zizadukora. Reka rero dutanguranwe hakiri kare. Your Excellence, turebe ukuntu dushyira ibikorwa remezo mu giturage, abaturage babone akazi, bakorera amafaranga. Your Excellence, tureke abaturage abafite imirima mito mitiringaniye bahinge ibintu bishobora kubafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi, bahinge imboga, bahinga imbuto, ariko ibigori byonyine. Your Excellency, wewe warya ibigori byonyine nturware bwaki? Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Igitekerezo cyanjye cyari icyo. Mbibutse ko nitwa biza tubireba tugaceceka, ariko nyine akazina ka Bamporiki Edouard mujye muhora mukazirikana. Iki muzavuga ngo habuze amafaranga, habuze ibyo kurya, habuze iki, habuze kubyumva, kumenya ko cyari ikibazo, habuze iki? Habuze kubiganira se? Ntabwo bivugwa buri munsi.
habuze iki? Your Excellency nanye ndabashimiye. Nitwa biza tubireba tugaceceka akazi nakagahimbano ni gatabazi nkaba ndi guverineri w'intara y'amajyaruguru. Your Excellency amafaranga ntayo. Your Excellency abaturage nta mafaranga bafite. Kandi biterwa nuko duhembwa imishahara iri hejuru cyane. Duhembwa imishahara ihanitse. Kandi namwe Your Excellency mukoresha amafaranga menshi cyane mu ngendo. Ariko Your Excellency hamwe na hamwe mwagiye mwohereza aba ministre mu ngendo ko byatuma amafaranga mukoresha gabanuka. Ministre nta escort abakeneye. Ministre ntabwo azagenda muri jet privé. Ministre ntabwo azarara muri hoteli y'ibihumbi 20 by'amadolari. Urumva ko rwose byadufasha. Niba ministre azagenda mu ndege akishyura itike ry'amadolari 1500, nta bantu bagiye bamuri inyuma bamuherekeje, akarara muri hoteli y'amadolari 300. Your Excellency urumva ko byadufasha. Bije namwe mukoresha Your Excellency, uretse ko n'imishahara yacu iri hejuru, ariko namwe bije mukoresha nini cyane. Rero urumva ko icyo kibazo ntikizakemuka tutari twiga ku kibazo cy'imishahara duhembwa. Eske imishahara duhembwa Your Excellency mubona igendanye mu by'ukuri n'ubushobozi bw'igihugu cyacu? Igitekerezo cyanjye cyari Your Excellency, murakoze cyane. Ntabwo mwumva n'ese birabyo murabyumva iyo muri murandeba mu murambono muranyumva bamezi bari hehe muranyumva niki kibazo? Niki kibazo umuntu yahora asubira mu buri munsi niki? Your Excellency nanye ndabashimiye. Nitwa biza tubireba tugaceceka akazi nakagahimbano ni bazivamo Christophe. Your Excellency turakureba ariko dufite ubwoba bw'ababajepe. Tuvugishije ukuri twagirirwa nabi Your Excellency, ariko si ubundi ko nta mwanzu bari hano ko twese tuba twasatswe. Abajepe bose nabiki mu mwiherero koko? Ubu abajepe babiri cyangwa batatu ntibabahagije Your Excellency? Erega nawe ugiye wishyira mu mwanya wacu, we wakura inama abasirikare bangana gutya baguhagaze hejuru ukabasha kugira icyo uvuga? Your Excellency mu mwiherero w'ubutaha rwose niba ushaka ko tuzajya tujya inama tukungurana ibitekerezo nta terabwoba ririmo aba basirikare bajye basigara mu bigo byabo. Igitekerezo cyanjye cyari icyo. Murakoze Your Excellency. Hagi nusubiza ndabaraza hano ni mutansubiza turashaka igisubizo kugezeho tukibonera. Mumbwire abandi nidutaha mwe muraza gusigara hano aho muri buye mutansubije. Ikibazo kibiki? Your Excellency nanye ndabashimiye. Nitwa biza tubireba tugaceceka akazi nakagahimbano ni Jile Ndamagi. Ariko Your Excellency ibintu birakabije. None se uraturaza hano ugiye kudufunga? Uradufunga se byemejwe n'uruhe rukiko? Your Excellency y'umuntu atakoze akazi neza baramusezerera, cyangwa se haba hari ibyo yangije agakurikiranwa n'inkiko, urukiko rwakwemeza ko agomba gufungwa agafungwa? None se uradufungirana hano mu ruhe rwego? Rero ibi bintu ntabwo dushobora kubyemera. Ubwo niba turara hano namwe murara hano Your Excellency, kuko ibi byose byangirika nta n'umwe utabifite mu ruhare. Ntabwo byicwa na meya gusa, ntabwo byicwa n'abadepite gusa, nta n'ubwo ari namwe mwenyine mubyica Your Excellency. Twese tubifite mu ruhare. Ubwo rero niba ari ukurara hano, twese turarara hano. Twaje gushakira hamwe igisubizo, ntabwo twaje gufungana rwose. Your Excellency ntimugire rwose ngo nukubavogera, ariko namwe mujye mwubaha abayobozi, cyane cyane ko muba mwarabagiriye icyizere, ariko munazirikana ko nabo ari abagabo cyangwa se ababyeyi bakwiye kubahwa nyine nk'ikiremwa muntu. Murakoze Your Excellency. Ndetse n'abayobozi bakuru bari aho abandi barabizi. Twatangiye ibiganiro nabo bireba bose. Mu biganiro jya mu bikorwa. Hari n'ibikorwa bihaye igihe nyuma y'ikindi gihe dukomeze. Erega ibyo mvuga bimaze imyaka, ntabwo hakiri igihe cyo kujya kuganira.
kwihagenya kwa president baganira ibiki siko mubibona kimutaje mu bikorwa nange ndabashimiye your excellence nitwa biza tubireba tugaceceka e Olivier Nduhungirehe ariko your excellence ndagira rwose ngo nkugira inama twaje mu biganiro none uri gucecekesha abantu ukabavugiramo none se ibikorwa byagerwaho gute hatabanje ibiganiro ariko your excellence ndakwinginze rwose n'uyu uha umuntu ijambo byureka atanga igitekerezo cye akirangize kuko uyu muciye mu ijambo nubundi ntago tuba twumvishe ibyo yashaka kutubwira nizere rwose ko aya makosa mu mwiherero w'ubutaha tuzagenda tuyakosora your excellence murakoze Wero ubondo ndabibutsa ngo turaza kurwana muri iminsi bose ubyitegure. Mhm. Wero ko nzabageraho nabanje kurwana harabandi bantu ndwaye hano nabo aba ministri ureba nabo ntabwo bandushe imbaraga nabo ndaza kurwana ndabo. Nange ndabashimiye your excellence nitwa biza tubireba tugaceceka. Akazi nakagahimbano n'ingarambe Joseph your excellency turabyemera kuturusha imbaraga ariko namwe rwose mujye mwibuka ko izo mbaraga ndavuga ababaje pe nyine baba tuzengurutse mujye mwibuka ko ari abana bacu numva rero ko ntabwo wazita imbaraga zawe wenyine nizatwese kandi rero ikingenzi your excellency ntabwo ari imirwano ntabwo ari yo iba yatuvanye mu rugo ahubwo icyangombwa ni ukujya inama tukareba uko twakosora amakosa aba yabayeho hanyuma tukubaka igihugu cyacu tudacagaguranamo murakoze your excellence ibyo mutubwiye ibyo muvuze nibyo n'ubushize hari mwarayiduhaye ariko urebye iki gihe gishize wenda kitari kirekire nk'amezi atandatu ashize ni ikibazo twahagurukiye mu nteko ba ministers rwose turimo kubabaza nta kajorite ndabona ariko ndabashimiye nange your excellence nitwa biza tubireba tugaceceka akazi nakagahimbano ni Dr Vincent Ibiruta ariko your excellence nawe ubanza ukunda za kajorite rwose nawe se urashaka izindi kajorite n'iziri kanombe tutari twazibonera isimbura ngingo reba na your excellence nakanyuzemo na murindi Japan One Love twarayifunze urumva rero gukomeza kongera za kajurite tudafite aho dukuri isimbura ngingo ni ikibazo ariko your excellence wenda akoka n'urwenya nyine urabyumva ko tuba tugomba no kuganira tukanyuzamo tugaseka ariko kandi harimo n'ikibazo cya mindset kuko tuba dufite amafaranga menshi yabitse mu mahanga navuga nk'amafaranga nigeze kumva mu minsi yashize your excellence ariko namwe ndumva mubiziho hari amafaranga y'u Rwanda ari muri Panama urumva ayo yose agiye azanwa twayakoresha ibikorwa byose biba birimo kugenda bipfapfana wiyumvisha amafaranga yavuzwe ashobora kuba yaranyerejwe cyangwa se agakoreshwa nabi n'uwahoze ari umunyamabanga wa leta cyangwa se niba mbyibuka neza ministre w'ibikorwa remezo Musoni James miliyari zirenga 20 zose umuntu akaba atarigeza kurikiranwa your excellence mukabirengaho mukanamugorera kuba ambassadeur dore yari igendeye ntituzi ni rengero ryo amafaranga kandi kindi rero nubwo uvuga ko nta kajorite ariko kajorite ziba zihari reba nk'urugero nk'uyu meya dufite w'umujyi wa Kigali urabizi ko yari arimo akurikiranwa n'inkiko your excellence ariko akiri mu rubanza ataratsinda ataragira gute your excellence muba mumuhaye kongera kuyobora umujyi wa Kigali ubuse ninde waba kimukurikiranye kandi mwamuhaye inshingano so ni your excellence rero urabona ko ni ikibazo cya mindset so tugomba gusettinga wa mind neza kugira ngo turebe ko wenda byagira icyo bitwungura muri uru rugamba turimo rwo kuzahura igihugu cyacu cyagize ibibazo bikomeye cyane muri za 94 murakoze your excellence ndabashimiye
Banyarwanda kazi inshuti bakunzi buruga bizatubeba nkuko rero mwabyumvishe twari tuti mu mwiherero w'abayobozi hamwe na perezida wa Repubulika Nyakubahwa Paul Kagame nkuko mwabyumvishe rero ni ikiganiro nyine aho twagiye tugerageza gusubiza mu mwanya w'abayobozi bitabiriye uyu mwiherero ariko wareba ukabona bameze nkaho bafite ubwoba bwo gusubiza Nyakubahwa Perezida wa Repubulika bari kumwe mu kiganiro ibi rero ni wa muco mubi wabiza tubireba tugaceceka nshuti bakunzi buruga rwacu tubibutse ko iki kiganiro twagiteguye mu rwego rwo kubashishikariza gucika ku muco mubi wo kurebera ikintu kitari kizi icyo ari cyo cyose utitaye ku muntu ugikora ugikorerwa cyangwa aho gikorerwa turabasaba gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu muduhe ibitekerezo kuri email yacu mporanepo@gmail.com cyangwa se mukatwandikira ku rubuga rwacu rwa YouTube ahagenewe ibitekerezo turabasaba gukora subscribe ndetse mukagerageza gusangiza ibiganiro byacu bagenzi banyu naho ubutaha rero mu kiganiro biza tubireba tugaceceka mwari kumwe na Jeanne Pomisene mpora musanga mugira amahoro kandi mugira umugoroba mwiza